Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri isuku media TV uno muhungu w'abanyarwanda Jayski zo mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore nagarutse muri za nkuru zange za diaspora Yes uyu munsi rero ndashaka kuza kubabwira ikintu kimwe cy'aba diaspora aba diaspora bajya baza mu Rwanda bakifatira abantu bo mu Rwanda bakababwira ngo nari nkumbuye ibishyimbo nari nkumbuye isombe nari nkumbuye indagara nari nkumbuye guys ibishyimbo muri Amerika muri Europe na hehe birahaba kandi byiza cyane bya mutiki isombe rirahari niba batazi n'ahantu riba nukubera ubuturage Isombe rirahari kuri Amazon riracuruzwa isombe rirahari mu ma African stores abazengurutse aho ngaho muri area babamo isombe ufite no kuyisanga mu maduka ya Washinwa akenshi na kenshi rero umuntu uzumvana mwene ubwo bugambo ngo nari nkumbuye isombe nari nkumbuye ibishyimbo nari nkumbuye ibigori abagiranga kumvishe ko ngo bakumbuye ibiryo bya gakondo suko yabibuze no birahari abivuga agambiriye gukanga yerekana ko yarabikumbuye twarabavumbuye trike zose z'aba diaspora twarazivumbuye kandi noneho tugiye kujya tugerageza ibishoboka byose mukajya mumanuka abantu bose namaze kubabwira ati abantu bagiye kuza nk'ejo bundi mu kwa 12 mu kwa 12 hazamanuka abantu bagera mu 50 ngiye ubwange nzi barimo barakusanya ubu ngubu ufaranga birirwa baterura amakarito ntago bakiryama mu mazu basigaye baryama mu mamodoka barimo barivunagura ngo kugira ngo baze biyemere mu mujyi wa Kigali kameme kwiyemera wenda ko ufite amafaranga arayo wakoteje ni sawa ariko se ni ngombwa ko bibaho nyine kubaho ufeke ngo ubuzima ntago byari bikwiye kuwenda wazo ugasura abantu ukabasohokana ni sawa cyane ariko bitewe n'ukuntu namwe mwaba diaspora mwe nta amafaranga menshi muba mufite ahagije mujye mugerageza ibisohoka byose musohoke ahantu hajyanye n'ubuzima bwanyu mureke kujya kwikomeza usange noneho umutima urinda gutumba aba diaspora bose reka ze mbahereze ntuza mbabwira ukuntu wabimeze so umu diaspora akubwiye ngo muze kuza ngo dusohokere kuri hoteli mwese murabizi neza ko niwuze kuza kwishyura fakture noneho iyo abona fakture imwe nagiye ndikura akajya areba ngo areba ngo akabona hamaze kugera mu 300 kandi wenda we yarazi ngo arabasohokanye mwese araza kuza guspendinga nk'ijana ntazi ko ibintu nyine byamaze guhindura isura ahera ku Rwanda rwa kera buri munsi uko iterambere rigenda rizamuka niko n'igihugu cyacu cy'u Rwanda kijyana na vizio kijyana n'iterambere ntago waza ngo dukange ngo wenge uvuye ngo California ngo wenge uvuye ngo Massachusetts wenge uvuye ngo Ohio Idaho n'amakuru dufite nuko muba mutaba no mu mijyi uzasanga subona ngo ngiye ngomba Michigan hagana Detroit hoya ngo Grand Rapids ngomba ngo ari n'abantu bazakwa ngo ngimba ngo Syracuse ngo mbago mu buntu bw'ubugigi buraho inkengero z'umujyi uzaho hano wabatuye sino kuvuga ngo ni muri Kigali ngari ni no kuvuga ngo ni nk'umuntu kuba yavuga ngo atuye mu Rwanda ariko atuye hehe atuye hehe atuye za fumbwe ruguru ya za Nyagasambu atuye ifumbwe so twamaze kubivumbura ibyo bintu twamaze kubivumbura twaranabyemeye mugerageze ibishoboka byose mwaba diaspora mwe nibuje mu Rwanda uze wemye uvuga imvugo ikwiye utivugisha ubwo buntu bwo bwongereza mujya muza mwivugisha nga you know what it is biki buriye nanga umuntu umwiyemezi mu buzima bwanjye mu kabyara nanga umuntu umwiyemezi nanga umuntu umwiyemeze njyewe nabuze n'umu diaspora uzajya mu Rwanda ngahamara amezi 3 mu byumweru bibiri batangiye kujya bahamagara ku ruhande fakture yakomeye agatajya ku ruhande akajya guhamagara ngo mumbabare rwose mu nyorohereze fakture agahamagara abajaba bakamwoherereza ibiciri abo bantu rero bayiga mujye mwiga bona abigize ibikomerezwa abigize ngo abantu ngo badanje baza bakuganiriza story yaje kuganiriza
kuki bunda badiaspora mugira ingeso yo kuba mushaka ko ari wowe gusura buri muravuga ahandi hantu hari abandi bantu mwaciringanye cyangwa se mwasohokanye wowe gusa niwe ushaka kuvuga urashaka kuvuga kwiharira ijambo urashaka kwigira umuntu w'inararibonye cyane utanga amanama hari n'igihe ufite gusanga umuntu muragerageza kujya guhereza izo nama anakurusha n'amashuri ari kuraho ngo wacyumutse wacyanutse wacyacyanye ikindi kintu ntimugakunde gushimwa cyane abadiaspora bafite iyo ngeso yo gushaka gushimwa bamuvuge akumva ko DJ indirimba sabye ari we gusa bahita bayihereza kuko ngari umudia who are you njambibona cyane nimbo era mwajyanye n'umudiaspora kahantu mu kabari akagerageza ibishoboka byose babone ko ari umudiaspora agashaka kujya saba DJ buri kanya ngo DJ niyo ngiyo yikure mushyire mingiye ugasanga arimo akemeye ibirimbo bya giturage noneho ibirimbo bya za gipepeo ibirimbo bya za gipepeo nibyo birimbo arimo arashyiramo ariko ni gute umuntu mu diaspora ushobora kuba uturutse hanze ntunahumure bya hatari ubundi mu diaspora bamuzi utuntu utunzwe udupafe twiza utuntu nyine tuba tudasanzwe tutaboneka handi ariko aba diaspora ngo yagiye ngo kwemeza mu Rwanda yambaye ibintu ngo by'ibiye kuteri agenda ni ibintu by'ibiye kuteri no mu bantu barimo baraganira afite ibintu by'ibiye kuteri mu matwi iyo ni sinye ya discipline sinzi irimo mujya mubibona ni sinye ya discipline iyo umwe discipline ushobora kuba waganiriza abantu ufite ibyo bintu by'ibiye kuteri mu matwi byaba bivuga cyangwa se bitavuga nanone bikabuturage sinzi ukuntu umuntu muzima yajya ahorana ibintu by'ibiye kuteri mu matwi wowe uhora ugira ufite ibyo wumva gusa ni wowe uhorana ibintu wumva abandi nago bajya bagira ibintu byo bumva igura gashinete keza ugenda ugaragara neza hari abo njya mbona noneho baba diaspora baba baravuye mu nkambi ubona bambaye ibintu by'ibikweto bimeze nka za bote ukajya se uyu musenze ubundi ni umushumba ni igiki ikindi kintu aba diaspora bafite iki kibazo nkunda kwibaza ubundi ni ukubera iki mutajya muvuga ibyo mukora niba umuntu akubaje ati se runaka amakuru yawe ni meza ase hari hanze muri ya ubuziboneka gute abana kumubwira wowe ibyo ukora para kumubwira wowe ibigwi byawe hari ukuntu mu diaspora umubaza ijambo rimwe agatangira kukubwira ibigwi kugira ngo mutinye ibigwi umuntu abakubajije ngo ukora iki mubwire nkora muri jardin nkora mu ruganda rutunganya amagaragamba ku mafi nkora ahantu mu misarane nkora ahantu ku kigo cy'amashuri cyo gukliniinga yanze nkora housekeeping kuri hoteli runaka cyangwa se moteli apana gutangira kubeshya uhimbahimba indi mirimo itabaho n'ibiki byose so ba diaspora mwebwe ni mwebwe mbwira rwose ikindi kintu nshaka kubabwira mwa ba diaspora mugerageze ibishoboka byose muri dushe izi dushe mukarabiramo mujye muzoza hase neza pe ibintu byo kugenda muri dushe ugasangamo ibintu by'ibikariso bimanitsemo ahangaha kundi babyisa nabi nabyo ni ikibazo rwose pe hari amazu y'aba diaspora njyewe nubwo nigeze gutembera muri Amerika nagiye ntemberamo ugasanga urazenguruka mu nzu wajya muri toilette ugahita wasanga ibintu by'ibikariso bimanitse hano kundi babisa nabi iyo mvuga kundi bari ko murimo murahumva ugasanga ibintu by'ibikariso kundi babyamaze guhinduka kaki biranagaritse aho ngaho birajojoba ntabwo wakwicara mu musarane kubera niyo mpumure ibyo bintu biraho ngaho by'ibikariso n'ibiki byose guys ibyo bintu by'ibikariso ntago ari ngombwa kubyanika muki ntago ari ngombwa kubyanika muri dushe so mugerageze ibishoboka byose mujye mu cleaninga burya hano hambere ugomba gukliniinga mu nzu ni sink arantu twogereza ibyombo ndetse no mu musarane buriya umusarane iyo usa nabi umuntu akawinjiramo ahita amenya uwo uriwe ahita kudekrima kuba uyu muntu ni gutya no mu kampanyari so ndabizi neza ko hari bamwe mu bantu bari buze kuza kureba ino video bakaba baragiye bagendagenda ahantu hamwe na hamwe bakagenda babona icyo kibazo mu musarane icyo kibazo rwose ku ba diaspora kirahari ni ikibazo nari maranye iminsi mvuga ni nzagaruka hano kuri Kasuku Media TV mbivugaho mugire murebe ukuntu byacikasha ibi bintu rwose byo kwinjira mu musarane umuntu agasanga umusarane urasa nabi cyangwa se ibaze kwinjira mu musarane ugasanga hahandi umuntu yicara ari utuntu tw'utwuzi tw'imihondo ubwo ni udukari ni ikibazo
ndabivuga abantu bakaba ngo Jesu Kristo amupanga ngira amagambo menshi ariko mba mbivuga kugira ngo tubace kuba twanakemura ikibazo cy'umwanda mu ba diaspora iki kibazo byo ni kibazo giteye kibazo ni cyo giteye cyane ikindi kintu mwa ba diaspora muri toilette ubugomba gushaka spray ari spray zabugenewe zifasha umuntu niba arangije gukora gahunda ikomeye wa mwuka mubi utaza kuza gusigaramo kugira ngo ndi muntu ataza kuza kwinjiramo gatsangamo iki gatsangamo uwo mwuka mubi nubwo wende ufite ko ufite igiboro gisora mu mwuka mubi ariko gerageza bishoboka una spraying emo basi naka air freshener ko guhumuza iki ko guhumuza toilet buryo yuramutse ugiye muri toilet nziza ihumura neza biratuma na gahunda ya hariya uyikora ikihuta cyangwa se wenda ikanagenda neza kuko iriya gahunda dukorera hariya nayo ifasha umuntu mu buzima bwa muntu bwa buri munsi imufasha kuba yatekereza neza imufasha kuba yaruhuka neza mu mubiri so mwaba diaspora mwe mujye mugerageza ibishoboka byose mukora ibishoboka byose imisarane yanyu ise neza ikindi kintu mu ba diaspora hari ikintu kirangwamo cy'umwanda ushaka gusubiramo muri aka kanya muri summer time aba diaspora benshi bafite ibiheri ariko imagine uri umuntu w'umusore uri umuntu w'umukoga umudamu ugenda ni biheri ukanaryama ukaryama mu biheri iki kintu ntago abantu bari bakizi ariko bitewe n'ukuntu nabonaga nacyo kimaze kubinyeke guteza inkeke rwose rwose mugerageze ibishoboka byose uwo murimo mukora mujye mugerageze ubeho nyine nk'umuntu ufite akazi ntubeho nk'itungo ushaka gusavinga cyane ngo ubeho nk'itungo mugerageze ibishoboka byose niyo wasavinga ariko usavinga uvuga uti nibura se mbayeho ubuzima bwiza buzira umuze nagakwiye kubamo apana kubaho umuntu uzapfa ejo cyangwa se apana kubaho wiyima wiyima gute kandi ukora ibyo bintu by'ibiheri nabyo ni ikibazo rwose ni ikibazo cyane so mugerageze ibishoboka byose ibyo bintu by'ibiheri muzagire gute muzabikumire mu mazu yawe ni ikibazo giteye inkeke ikindi kintu mwaba diaspora mwe cyane cyane mwebwe mutuye muri state zikonja cyangwa se mutuye mu bihugu bikonja ikintu bita gukaraba rwose mufite za climatiseri mu nzu ushobora kugenda ugahindura amazi ashyushye akonje agize gute so mujye mugerageza ibishoboka byose mukarabe rwose aba bazungu mukorana baradukomplainingiraho buri munsi ngo muwamuhumura nk'amafuku ugasanga umuntu agiye mu kazi ariko arimo arahumura nk'amafuku cyangwa se ikidendezi kibizi bibi urumva icyo kibazo mugerageza ibishoboka byose mukora ibintu bita amasuku n'abantu b'i Kigali baraduha complain bakatubwira ati aba diaspora twari tuzi ngo ni abantu b'abasirimu ariko nibo bantu ba mbere b'ibivagabo biri aho ngaho gusa mugerageza ibishoboka byose mukora ibintu bita amasuku isuku y'umubiri isuku yo mu nzu ariko cyane cyane isuku y'umusarane isuku ngiye buriya ndamutse ngiye ahantu umusarane wawo ngasanga si mwiza kuba nakora gahunda ikomeye ntabwo byakunda ntabwo byankundira ibimbabwira niko kuri mugerageze ibishoboka byose mwaba diaspora mwe mutangire mwite ku kintu bita umusarane cyangwa se ubwiherero numara kwita ku bwiherero bwawe umuntu ashobora kwinjira iwawe akavuga ati kameme umuntu rwose arifite n'ibiki byose ikindi kintu nshaka gusorezaho mwaba diaspora mugerageze kujya mugira ukuri mu byo muvuga aba diaspora ni wa muntu ushobora kubwira ngo se business igezweho umuntu yakora hari iwanyu ni nk'iyihe akaguhisha bya hatari akakubeshya bya hatari so akenshi umuntu yanga kuba yakubwira business ushobora kuba wakora bitewe n'ukuntu agufite ishyari bitewe n'ukuntu abona ushobora wowe kuba wayijyamo ukamurenga agahita abona yagera gute yakibana ntakubwire kugira ngo azakurenga urumva aba diaspora babayeho muri competition babayeho barushanwa mu buryo batazi nabo ubwabo
umwe nimba yaguze imodoka undi natarayigura undi nawe aragerageza ibishoboka byose ajye gufata ideni ry'iyo modoka babayo muri competition kandi competition ya mabwa competition y'ububwa cyane uramuzi ugufata akamodoka ka bitatu bine ukagendamo ukabakujyana A to B cyangwa se A to Z hari ikibazo utagiye kwipanika ku kintu nk'icyo ngicyo so icyo kintu nacyo mugende mukite ikindi nanone mwaba diaspora mugira ingeso yo gupfa guhamagara hamagara umuntu nta kintu mugiye kumubwira yugerageza ibishoboka byose urebe se uyu muntu ngiye guhamagara ubundi ngiye kumubwira iki hato na hato tuzaguca amazi cyangwa se ndatuzaguca amazi kubera kuba wamuhamagaye nyine ntabyo urimo uramubwira wabuze ibyo uvuga ikindi kintu ba diaspora mujye mugerageza mugiye guhamagara abantu mu Rwanda mubanze murebe amasaha niba ari amasaha ya nyayo ese uyu muntu mpamagaye none aha ngaha ashobora kuba ari maso cyangwa hari igihe uhamagara umuntu ukagira ngo wengo we nta business agira cyangwa ukagira ngo wenda we nta zindi gahunda yajyamo ukamuhamagara nk'uwo mukodesheje icyo kintu rero cy'aba diaspora biyumvishamo kubera ko baba hanze bafite amahirwe yo kugira utwo tuzi ashobora no kuba yagutegeka niwawe mu rugo nacyo kigira igicike umu diaspora uzwe yaguhamagara akajya kubwira ngo umva nkubwire umva nkubwire gira vuba none aha ndavuze we excuse me umujye mwumva ko abantu mukorana nabo umuntu mukorana nawe business jya wumva ko ari umuntu nk'abandi akeneye icyubahiro cye ntagakeneye kuba wamusuzugura ngo kubera ko wamurushije amahirwe yo ko wajya hanze ukabona ku kazi n'ibiki byose hari n'utuntu tw'ubwo bwa ujya kumva kumva abadiaspora bahora bakritika buri munsi ngo abantu bo mu Rwanda ngo iyo maze kumwohereza amafaranga ngo ntagajya yitaba telefone no wowe ni wowe utuma atitaba telefone kubera ko iyo maze kumwohereza amafaranga urakomeza ukamukurikira nawe ukagera ukamutesha umutwe umuhamagara buri kanya niba wohereje umuntu amafaranga amwe mwapanze ko muri bukuru akazi n'ibiki byose banza umuhe time abanza bitekerezeho by'ukuntu ugiye gukora ako kazi kugira ngo aze kugushimisha ariko uramwohereza amafaranga yo gukora ibi n'ibi ugakomeza ukamuhamagara ikindi kintu aba diaspora ngo nta gahunda mugira niyo makuru mfite kutagira gahunda no gukora gute ni ukuvuga ngo aba diaspora bahora n'imishinga myinshi mu mutwe batashobora kuexecuta so arakubwiye none aha ngaha ngo ndashaka kwenda ko tuzakora business yo gucuruza ibyo mu kandi kanya rongera guhamagara ngo ngo nabonye indi business sha ubwo na ya yindi nayo iracyari aho ngaho ntabwo kubwiye ngo rigatugire kiya dukoriye ubwo noneho akazakohereza naho amafaranga ngo tutangire business mugatangira indi yindi imwe ya mbere nyine yari yarayiretse so atangira kubona yuko business itari kugenda neza umu diaspora muzima ngo atangira kubona business kitari miragenda neza ku munsi wa kabiri nuko ngo niba mwashinze akabari ukamwaza uyu munsi kwacuruje 5000 ntago ashobora gutekereza ko ejo mushobora kudacuruza cyangwa se wenda muganacuruza yisumbuyeho aba yumva ko ejo noneho muzacuruza menshi kurenza ukibazutse ni njyewe uzajya ubyigurira ukiyoze ni njyewe uzajya guhamagara abakiriya njye gushaka abapfumu bazane inzira zidukore n'ibiki ni nawe hahita havaho rero byawe byo kubleminga ngo abantu bari mu Rwanda ntibakora barakurya bagira gute kubera ko wowe uhita expectinga inyungu ako kanya umuntu wese expectinga inyungu ako kanya mu gihe akoze business utabanje kwiyumvisha ko ushobora no kuzana risk zo guhomba cyangwa zo kugira gute wowe anytime urahomba ikindi kintu nanone aba diaspora ngo kugura akazu wamara kugura akazu ugashyiramo umupangayi wamara gushyiramo umupangayi buri kanya ngo ukajya umuhamagara ahamagara ngo mfotorera na uyu ugerageza ushaka abakomisiyoneri baze babigukorere apana kujya uhora ubwira umupangayi ko icyo muba mupfana ni amafaranga sinzi n'impamvu wowe uba wumva ko ushaka ubucuti n'umupangayi wawe bwa buri kanya kandi n'ubundi buri kwezi uzajya umubwira ngo mba amafaranga y'inzu yanjye sinzi niba icyo kintu turacyumvikana n'ibintu byo kuba wenda ufite umupangayi mu nzu ugatangira kugenda umutaranga uvanga ibipangayi mu mazu yanjye ibipangayi uyu ni umupangayi wanjye ugafata amafoto postinga ahantu hose ngo uyu ni umupangayi wanjye ubwo ni ubuturage kuba ari umupangayi ni uko nawe wahoze uri umupangayi cyangwa se wanjye wahoze ari abapangayi ubupangayi ntago ari ukuvuga ngo wenda ni ibyago cyangwa se ni ikosa ubupangayi ntago ari ikosa ejo n'ejo bundi nawe yava mu bupangayi
weze ko wavuyemo wahaye ikimana icyo kintu mugende mu kirinde mwa diaspora mwe kuba mwaraguza akazu ntago bivuze ngo urarenze wabigize turufu niyo ngani nibyo biri kuganira mu bantu abantu wagumye amatwi mfite inzu mfite inzu mfite inzu ni yawe hari undi wakubwize ko ariye ni yawe nyine ni yawe mumujye mumenye uko mubahosha yes iyi ni kasuku media tv ni wa mungu wa nyarwanda gestu wa mpanga icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa mu rurere